Hasigaye iminsi ibarirwa ku ntoki ngo shampiyona y'icyiciro cya mbere mu mupira w'amaguru w'abari n'abategarugori itangire. Kuri inshuro umubare w'amakipe azakina icyiciro cya mbere wariyongereye uva ku makipe 9 ugera ku makipe 12. Aho ikipe ya 12 yamenyekanye kuri wa gatatu nyuma y'umukino wa kamaramaka wahuje ikipe ya Yuvia na AS Kabuye. Warangiye ikipe ya Yuvia isezereye AS Kabuye kuri penaliti 5-3 nyuma yuko bari banganyije igitego kimwe kuri kimwe. Aya makipe yombi akaba yari yarasezerewe muri kimwe cya kabiri muri shampiyona y'icyiciro cya kabiri umwaka ushize w'imikino. Ariko se kongera umubare w'amakipe bizafasha iki umupira w'amaguru w'abari n'abategarugori? Diane Tumutoneshe uhagarariye umupira w'amaguru w'abari n'abategarugori muri Ferwafa nibyo adusobanurira. Bo kongera umubare w'amakipe biraza gufasha kongera umubare w'imikino, kuko wasangaga abakobwa bashobora gutangira shampiyona bakayikina ukwezi kumwe cyangwa abiri bakazajya kumara ayandi mezi 10 mu rugo badakina, nicyo kibasubiza inyuma. Rero iyi mikino yiyongereye ababigisha bakabongera ibyo babigisha bituma baguma kuri ritme bakamenyera, ku buryo niyo bagiye mu makipe y'igihugu ntibisaba guhera kuri zero, cyangwa se iyo bagarutse muri shampiyona ngo bahere kuri zero. Harabona bonye narinzi kera ariko barabyushye, wenda nuko imikino yari mike, ariko iyo amakipe abaye menshi imikino iba myinshi. Si imikino myinshi gusa iterwa n'amakipe, urumva dukeneye no kongera ubwoko bwa kompetisiyo bakina tugashanja ku buryo bahora bari active bakaruhuka igihe gito imibiri igakomeza gukora. Yego. Ibi kandi n'umuyobozi wa Yuvia Ndarama Mark nawe yemeza ko kuzamura umubare w'amakipe bizongerera abakinnyi gukina imikino myinshi. Bo icya mbere nuko amakipe kuba yabaye menshi, imikino yabaye myinshi, ni byiza cyane, bizafasha abakinnyi bacu kugira ngo bakine imikino itandukanye myinshi bagire experience mu mwaka. Ariko se uretse shampiyona n'igikombe cy'amahoro basanzwe bakina, hari andi marushanwa babateganyiriza y'imbere mu gihugu? Bo amarushanwa ari confirmé ni Peace Cup bazongera bayikine nk'uko ubushize bayikiriye. Ndumva ntifuza ko hazamo break, ndashaka ko bakomeza bagakina nk'uko n'abagabo bakina, ko iyo badakinye biba bigaragaza yuko Ferwafa ihengamiye ahantu hamwe ku bagabo, ku bakobwa, wenda akaba nk'isi yabo. So tushaka ko n'uyu mwaka bakomeza gukina, haba hari ikibazo wenda cya bije yabo, ariko amafaranga bahari, ahubwo ikibazo ni ukumenya uko uyakura mu bantu namwe mwayaduha. Bo idi rero ihari bazakina ni Super Cup, harimo n'indi kipe yari igomba gusohoka igakina ziriya za Champions League bakina. Turateganya yuko n'amarushanwa yandi ya FIFA na CAF azabaho tuzayitabira, ariko iziri lokali ni shampiyona, ni Peace Cup, ni Super Cup. Izindi zizavuka ni negosiasiyo tukirimo zitaraba confirme ngo mvuge ngo byemejwe. Cya mbere ni ibitekerezo, turimo kureba ukuntu icyo umugabo akinnye muri iki gihugu n'umukobwa nagomba kugikina, nibi naba ngombwa tuzahimba ibindi nabo batwigana. Kuri inshuro shampiyona y'abagore mu mupira w'amaguru nta muterankunga igira. Ese hari kiri gukorwa kugira ngo shampiyona y'abagore ibe yagira umufatanyabikorwa? Diane Tumutoneshe arakomeza atubwira ku byo bahereyeho bizabafasha gucuruza umupira w'abagore. Bo processes ziba zihari, ariko ikintu kimwe cyari gihari ni kimwe twagomba kubanza gutegura tukamenya ubundi umuterankunga yaje kukureba. Tuvuge nk'urugero nka Rayon Sports. Rayon Sports umuterankunga araza cyangwa bakajya kumureba bakamubwira ati dufite jezi turaguha ku kaboko uduha amafaranga. So umupira w'abadamu rero harimo n'abantu batazi kubaho, uzajya kubwira umuntu wo muri Skol cyangwa se wo muri Primus azare umupira w'amadamu tumuhe iki kwanza? So process turimo ubu ngubu niyo kwicara tukareba ngo ni iki dufite mu mupira w'abadamu twacuruza abantu bakaduha amafaranga afashe umupira w'abadamu. Ibyo ngibyo rero ntabwo bibwira umuntu mu magambo ngo ngende mubwire ngo dufite shampiyona y'abagore muze mudufashe. Ikintu tugomba gukora ni ukwicara, nibyo turimo gukora ubu ngubu, tukandika tukavuga tuti dufite iki mu mupira w'abadamu. Twagiye dukora ama workshop mu minsi ishize nubwo yaragamije gutegura ibikorwa by'abadamu mu myaka 3 iri imbere, ariko nicyo cyajemo cyuko dukeneye umuterankunga. None uburyo tumushakamo ni iki dufite muri football feminine twacuruza umuntu agakura mu mufuka akaduha amafaranga, nicyo turimo kwidentifiye muri iyi minsi. Si ugushaka abafatanyabikorwa gusa, kuko Diane yanabwiye BNBF mu mwezi ko barimo gushaka uko abakinnyi bagira ubundi bumenyi bwabafasha nyuma yo gukina umupira w'amaguru. Ntabwo ari amafaranga gusa dukeneye muri shampiyona, nari ndimo mbabwira yuko dukeneye no kubona umuntu ufasha abakobwa gutegura kariyeri yabo nyuma y'umupira. Niba ushobora gukina umupira ukawurangiza ku myaka 25,
uzabaho imyaka 80 ubwo nyuma ya 25 ubaho gute ubaho usaba ubwira ivona wa mayi 1000 yake kwima ivona n'umugome so turimo kureba muri kote zose zishoboka yaba uburyo buri financier yaba uburyo bwo kongerera abantu capacity y'ubumenyi kugira ngo babashe kwirwana umupira nurangira umutera ngo ngado ya amafaranga byivuze n'umukinyi azasohoka avuga ati hari kindi nakora naravunika ntazarogerete ko akinyi umupira ukamupfira ubusa ibindi rero bijyanye na education hari amakaminuza turi kugenda tuvugana nayo kugira ngo turebe ko babafasha byivuze bakombine umupira bavange n'ishuri so iyo navuga twagandiriye nayo ni abanyamitwe yitwa Kepler hari process turimo hari byo badusabye hari nibyo nabo bazakora ku ruhande rwabo ubwo imana nibihumugisha tuzababwira turimo gukora kuri kote zombi tureba capacity y'amafaranga na capacity yo mu mutwe ni kubake mu kibuga ariko tunatekereza ejo hazaza aho umukinnyi nava mu kibuga bizagenda gute ntibibe mu kibuga gusa kwiyongera ku mubare w'amakipe yo mu cyiciro cy'ambere bivuze ko AS Mutunda na Gakenye Women Football Club zagomba kumunuka mu cyiciro cya kabiri zitamanuse hakiyongeraho Institut Paroissial de Mukarange iherereye mu karere ka Kayonza ndetse na Kayonza Women Football Club zatsindiye kuzamuka mu cyiciro cya mbere nyuma yuko kandi imuza amashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku mugabane wa Afurika CAF itangaje ko amakipe azakina imikino ya Afurika agomba kuba nafite amakipe y'abagore amwe amakipe akomeye hano mu Rwanda yashyizeho amakipe y'abagore Ese bite ku makipe yasabye kuzakina ikiciro cya kabiri mu bagore Ese yemerewe nangahe yasabwa giki Dan tumutoneshe nibyo akomeza adusobanurira bo amakipe rero buriya nago ndi muri timu yayasuye yari komite ihari muri Ferwafa ishinzwe club licensing niyo yagiye gusura amakipe mashyashya yari amakipe 15 ndibaza abo yemereye ni 5 narindi kumwe nabo mu nama nijoro mbabaza badusobanurire ese muri 15 abandi 10 cyo batari bujuje n'iki cyatumye batabafata batanu mwafashe bari bujuje iki so hari raporo rero batubwiye ko baza gutegura bakayiduha hanyuma bamara kuyiduha tukabona gushyira ku mugaragara bo bemereye ariko bemereyemo 5 gusa nibo bujuje ibisabwa hari kriteria twari twasabye ko bagenderaho mu byukuri impamvu twakoranye na binama nagira ngo badusobanurire ngo niba twarasuye tuvuge wenda Nyamirambo FC twasanze muri kriteri 10 mwanditse bafite meshatu wenda tuvuge wenda mumena yo ifite zose nibyo ngivyo badusobanurira nimugoroba biracyari mu magambo ariko byararangiye nyine harabo bemereye nk'iyo komite ikibage sigaye no gufata proposal yabo bakayishyikiriza komite nyobozi ya Ferwafa yabiha umugisha tukabigira public so kugeza kuri isaha rero baraye badusobanurira uko byagenze bisigaje kubiha komite nyobozi ya Ferwafa hanyuma bakabisobora ariko amakipe yo nagazarenga 5 umwaka ushize turi muri Ferwafa twari twumvikanye yuko tunemeza yuko kuko komite yabihaye umugisha kugira ngo umuntu aze gukina shampiyona nuko batweretse source of income izamufasha umwaka wose umuntu udashoboye kwishyurira umwaka wose ntago tumwemerera muri shampiyona nicyo kintu cyahindutse gihari ni ukuvuga ngo umuntu niba ari mushyashya nk'aba batanu baje baziyishyurira sezo yose nta kintu na kimwe tubaha turayareba batwereka hari ibyo batwereka kugira ngo twemere ko bayafite kandi wabwiye umuntu ngo n'ubu utayafite ntayo tuzaguha ntabwo yakikomitinga kuza hari abagiye bavuga bati ntabwo twabishobora twari tuzi ko muzatangira muduha amafaranga none ntayo ubwo ntabwo tukibishoboye so rero muri kriteria zirimo zo twabahaye ni ukuba ushobora kwishyurira sezo yose impamvu nta yindi nagarukwanga kubafasha impamvu ni uko hari igihe ubaha amafaranga agakina match 3 ugahita umubura iyo umubuze rero atari n'umunyamuryango wa Ferwafa club isanzwe aje kwiyandikisha nta wamurega hese kandi ayo mafaranga ubushobora kuyafata ukongera imikino cyangwa se ugashyiraho festival z'abana uwo muntu rero iyo muhaye gutyo ukamubura ubuhombye amakipe 5 yemerewe muri 15 yari yasabye harimo APR Women Football Club Lyon Sport Queens Gacuba y'Inyamasheke UR Remera cyangwa se yahoze yitwa Kiyi ndetse n'iyi Kabarondo